pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack us if we weren't going back. Turabasuhuza tubaha ikaze bakunzi ba Torotoro, nkuko tumaze iminsi tubivuga n'ubundi. Torotoro akaba ari channel ikorera kuri YouTube, ndetse ikaba ifite na website ariyo www.torotoro.rw. Zango rero uyu munsi tugiye kurebera hamwe iki. Uyu munsi tugiye kureba uburyo ushobora kwidepana cyangwa se gukora ipine ryawe rya trera ryapfumutse. Iyo tuvuze trera rero ni cya kintu ducomeka inyuma ya Torotoro, twabonye yuko kidufasha gutwara amafumbire, kikadufasha gutwara umusaruro, ndetse n'ibindi byose wagira gute washaka gutwaramo. Twabonye hari n'indi nyigisho yigisha uburyo batwara kiriya gitrera hasi igitebo, niko na twakivuga, kuko ntabwo gitwarwa mu buryo busanzwe. Uze ngo hari ubumenyi bwihariye, uze ngo abatarayibonye mwareba kuri no YouTube channel mukajya kureba iyo video uburyo dutwara trera. Ariko se mu kuyitwara nyine utwara nyine ahantu hagiye hatandukanye, cyane cyane ko ntabwo Torotoro ifite trera, ntabwo inyura muri kaburimbo gusa, ntabwo inyura ahantu hari ubutaka bw'umuhanda mwiza gusa, ahubwo ishobora no kunyura ahantu twakwita ko hatameze neza cyane, bityo bikaba byayiviramo kugera gute kuba ipine ryatoboka. Guhe tuvuze gutoboka ipine nyine ni uko ipine ryatoboka bikagenda bikagera na hehe no kuri shambrayeri imbere, kuko urumva shambrayeri imbere ibihaze noneho hanyuma ikintu cyakwinjira mu ipine kikaba cyagera n'imbere. Turaza kureba rero uburyo ushobora kugera gute kubyitwaramo muri kumwe na niyo yita Jonathan, nkaba ndi umwarimu wigisha bijyanye n'ubuhinzi bugezweho cyane cyane mu gashami k'imashini zikoreshwa mu buhinzi. Tutangira rero twari tubivuze, ushobora kugira ikibazo cyo gutobokesha ipine ryawe rya trera, hanyuma bikaba ngombwa yuko urihoma cyangwa se urirepara nyine nkuko dusanzwe tubivuga. Icyo gihe rero bigusaba kubanza kurikuraho, ariko mbere yo kurikuraho hari ibikoresho ugomba kubanza kuba ufite. Icya mbere ni ukubanza kugira icyo twita ijeki. Ijeki ifite ubushobozi bwo kuzamura ibiro by'iriya trera uba ufite, kuko ubundi amajeki agenda atandukana, hari utujeki dutoya tuzamura utuntu tutaremereye, hari n'amajeki agenda aba manini azamura ibintu byize gute biremereye, bize ngo bigenda bitandukana. Buri jeki iba ifite ibiro yazamura. Banza urebe rero trera yawe ibiro ifite, urebe n'ijeki yawe ibiro ishobora kugira gute kuzamura kugira ngo rya pine ryawe ribashe kuvaho neza. Ikindi ugomba kubanza kureba na none, ugomba kubanza kureba amaspana. Amaspana ni yaya yanadufasha gufungura amaburo afashe ku ipine. Uze ngo bitewe kuko nituvuga trera ntago turibuze kwibanda wenda gusa kuri muri uri kubona kuri video. Hari n'andi matrera menshi manini cyane, manini noneho yo anibenura, hari n'utundi dutrera dutoya dukoreshwa kuri power tiller, kuri twa tumashini dutoya. Uze ngo amatrera agenda atandukana kandi yose icyo kibazo cyo pumuka yakigira. Uvuze ngo rero ugomba kureba amaspana ashobora gukora mu maburo y'izo trera zawe. Amaspana rwose ukayashyira ku ruhande. Hanyuma ikindi ugomba kureba ni ibintu biraza gufata ya trera yawe mu gihe uraba wakuyeho rya pine ryagize ikibazo. Ibyo bintu rero wenda twabyita mu cyongereza bita supporting devices. Ubwo nyine ni ibifata kugira ngo rya pine aho ryavuye hagira ikintu kigira gute kihafata. Uze ngo kugira ngo ukoreho ipine rero banza utegure ibyo bikoresho byose. Hanyuma rero bikorwa bite? Rya pine ryawe riracyarimo neza, urabona ryicaye, urumva ko iyo tuvuga ngo ryicaye ni kwa kuni nyine umwuka nyine uba washizemo neza, ubona rwose riri hasi. Tafata ya amaspana yawe utangire woroshye amaburo, ugende woroshya. Hanyuma numara koroshya ubona zose wazirangije neza kuri ya maburo afashe rya pine kuri wa mutambiko w'inyuma, numara koroshya ufate ijeki yawe.
Ijeki buriya rero hari muri ya imbere nkuko muyibona ibi haba harimo amavuta buriya. Aba harimo amavuta kandi kugira ngo izamuke buriya nuko aya mavuta abafungiranyemo neza imbere. Iyo mvuze ngo gufungiranamo neza imbere hari akantu kakavaruve hasi ukaraga ugafunga. Ugafunga kugira ngo amavuta agumemo pression igumemo. Impamvu ugafunga nyine nari mbivuze nuko kugira ngo pression igumemo. Iyo ugafunguye rero bivuze ngo ya pression uyigabanyije ndetse ukomeje kugana gafunguruka kaka ugagaheza neza aya mavuta abamo yaheta ameneka. Bivuze ngo rero itonde ugafunge neza hanyuma ufate akantu kameze nk'agatije uzamurisha. Ugende ushyire ku mutambiko rwose w'iyo terera yawe mu burumva mutayo yo tubwe umutambiko nyine ni yakso ibiriho amapine. Uyishyireho neza hanyuma ugende uzamura gahoro gahoro washyizeho neza kuko ugomba kurumya neza ku buryo hatagira wenda ku buryo itagira gute itanyerera. Ikindi nuko ya nukwibuka gutega terera yawe ikaba nyine ishinze neza nta kibazo. Ubundi terera nk'ingi turi gukoresha imbere ifite ikintu cy'igitije gishinze hari ipine ryo hirya ariko ushatse washyiraho niwuye kugira ngo itinyeganyeze hanyuma ukazamura ukazamura paka hahandi ubonye ko ipine ryawe ryazamutse. Ubonye ko ipine ryawe ryazamutse rero ni hahandi ugenda ukagira gute ukaba washaka bya bindi bya ma supporting device ushaka kuya wiyegereje warishyiraho ako kanya wayishyiraho ipine rimaze kuvaho icyo kiba gisabwa nuko uba uyiyegereje hanyuma ukagenda kuri ya pine ryawe amaburo woroheje noneho ukayafungura noneho yose neza ipine nyine ukayafungura ariko amaburo yawe ukibuka kuyabika ahantu sibyo ahantu heza nyine utaraza kuyatakara ku buryo n'uwo niyongera kurisubizaho iryo pine ryawe utaza kuyabura uze ngo ukayashyira ahantu hizewe. Hanyuma rero ipine rimaze kuvaho rero uzana ya ma supporting device cyangwa byandi bifata terera noneho ukabishyiraho kugira ngo hataza ko hari ikibazo cyo kuba yagira gute yakwitura hasi kaba yakwangirika. Ubwo rero ipine ryawe ukaba urikuyeho. Tumaze kubona rero ukuntu ushobora gukuraho ipine ryawe ryagize ikibazo kuri terera hanyuma ukarigeza hasi bivuze ngo nyine tereraho usize uyiteze. Noneho amapine buriya agenda atandukana, buriya amapine ya terera atandukanye n'amapine ya torotoro muri rusange atandukanye n'amapine y'amavatiri se y'imodoka zisanzwe. Bivuze ngo iyi terera turi kubona hano yo ifite umwihariko ari nayo mpamvu nashatse kubigarukaho muri inyigisho. Impamvu nuko rino pine rifite ijante ariko rikagira n'urugori rufasheho kandi narwo hari andi maburo agize gute afunzeho. Bivuze ngo ya shambura yari yagize ikibazo ntabwo wayigeraho utarakuraho rwa rugori. Ariho bitandukanye n'andi mapine. Bivuze ngo rero ahangaha nabwo nanone urongera muri ibyo bikoresho byawe wateguye ukareba urufunguzo rufungura amaburo yo kuri rwa rugori nayo kagenda woroshya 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 yose kugira ngo bijyane. Noneho wamara koroshya ukazagira gute ukaza gufungura neza. Imaze gufungura rwa rugori rero birumvikana yuko kiba gisigaye nuko nijante nayo itagira biratandukana. Hanyuma ariko gutandukana ntago biba byoroshye kubera yuko rimwe na rimwe bisaba ngo kubiteho ikintu kuko hari igihe kubera ko aya mapine ntagakunda kugira gute ntakunda kugira ubundi bibazo. Bivuze ngo iyo yakigize rero usanga byaragiye nyine ubundi byarafatanye cyane numva ni ikintu kiba cyarafunzwe n'icyuma. Rimwe na rimwe rero bisaba ngo ukoreshe imbaraga z'umurengera washaka ikintu gikomeye ugakubita cyangwa se ugashaka ikintu utsindagirishaho hanyuma ukagira gute ugakuraho mu rwa rugori neza hanyuma n'intuza na shambura ye nayo ukaba wagira gute ukaba uyigezeho. Icyo gihe rero shambura ye uyigezeho nta kindi uba ugomba gusuzuma neza ikibazo yagize. Hano rero mu gusuzuma ikibazo yagize hari tekinike zifashishwa.
Tekinike ya mbere yifashishwa ni ugufata ya shambrayeri yawe yose ukayihaga neza nkuko kajyamo. Zangu imwe ukomaza kujyamo rero ni hahandi nk'imyenge wenda niba ari uruntu runini rwa ari nk'igisumari kinini cyayitoboye uze ngo umwenge uwitubona kukanya. Uze ngo umwenge iratangira gahita yitisha. Ariko hari n'igihe abari utwenge dutoye. Dutoya wenda utageze gute utapfa kubonesha ijisho. Ariko na hahandi ushobora guparika trailer yawe imeze neza rwose ubona umwuka ukirimo. Ejo ukazaza ukabona hari akantu kagabanutseho. Wataha nimugoroba cyangwa se ku mugoroba ugasanga hari akandi. Bityo uvuze ngo aba ari akenge gato gahitisha gakiya cyane uvuze ngo twengere rero ntabwo watubonesha n'amaso. Ariko hahandi ufata iki? Ufata amazi muri ya shambrayeri wahaze ukagenda ugira gute ya shambrayeri yawe ukagenda uyishyiramo neza hanyuma ukareba ahantu hari utwo twenge twose. Bivuze ngo rero iyo ugiye kuyihoma uvuze ngo maze kuko kumenya neza imyenge shambrayeri ifite ushobora kuba ari umwe ushobora kuba ari ibiri biterwa nyine n'uburyo iyi shambrayeri yawe yageze gute yangiritse. Hanyuma ukareba kuri wa mwenge hari igihe wenda usanga hari n'igihe bigeze kuyihoma kera akaba ari igipfuko wenda cyagize gute cyangwa ikiraka cyavuyeho. Icyo gihe nabyo uba ugomba kubireba. Iyo usanze ari byo rero uba ugomba kuhakuba kakuba neza rwose ku buryo na wa muti bakoresheje kera nyine ugira gute ugenda uvaho. Uretse ko no kuri uwo mwenye n'ubundi niyo yaba ari mushyashya naho urakuba neza ukakuba neza hanyuma ukazana umuti n'ikiraka byose ukagira gute ugahoma neza. Hanyuma iyo urangije rero guhoma neza urongera ugashyiramo iki? Ugashyiramo umwuka ukongera ugasuzuma niba koko nta kibazo kindi gihari. Icyo gihe rero iyo ubanza kubona ko shambrayeri yawe urayihomye neza nta kibazo kindi gifite uyisubiza hehe? Uyisubiza muri rya pine sibyo? Ukongera ukagira gute? Ukongera ugashyiraho ya jante ugashyiraho rwa rugori ukagira gute ugafunga neza rwose ukarumya neza hanyuma ukazana umwuka nyine umwuka wundi buri muri air compressor hanyuma ukaza ugashyiraho ku nkondo ugahaga bisanzwe ugashyiramo bare zagenwe hanyuma imaze gushyiraho bare zagenwe pine ryawe riba ryongera ikagira gute rikaba rizima. Ukaza ukarifunga nanone kuri iki? Kuri ya trailer yawe kurifunga nanone ushaka ya maburo wabitse ahantu nyine hizewe ukayazana yose nayo ukongera ukagenda ushyiramo gake rimwe hanyuma ugakaza. Iyo urangije rero ukuraho ya ma supporting devices sibyo yandikwa twateze noneho rero ya ntuza yaje kiyawe kaka nabwiraga ko hasi kaka valve ko hasi nicyo gihe kiba kigeze noneho cyo kugira gute cyo kugafungura uragafungura noneho ya trailer yako nibiri bifite ikagasunika neza kakagenda kakicara noneho ije kiyawe nayo ukongera noneho kayitunganye neza kaka valve ukongera kafunga neza nta kibazo hanyuma ibikoresho byawe ukabibika neza trailer yawe ikaba yakongera gusubira mu mirimo. Murakoze cyane rero mwamire kumwe na niyo tajunata mbashishikariza gukora subscribe mugakomentinga mugasharinga kuko zino nyigisho tubagezaho ni inyigisho abenshi wenda baba batabona cyane kuko ugiye nko kuri YouTube ukareba inyigisho zivuga kuri ibi bintu mu Kinyarwanda ntago wazibona. Ikindi nuko cyane cyane tuwenda tubwira nk'abantu bafite amamashini cyangwa se bateganya kuzayagura mu rurimi bumva cyane cyane hari nk'amakoperative abafite zino mashini hari abanyeshuri wenda bashaka kumenya neza ngo bimeze bite ubundi ipine wenda ari ukubyumva amagambo gusa. Izi nyigisho rero cyane cyane ko ziba zijyana na pratique birabafasha cyane ku buryo ubuhinzi bwacu butera imbere ubuhinzi bwacu bugera ku rwego turwifuzaho mu myaka izaza. Tuzasubire ubutaha amahoro y'Imana abane namwe.